urumushakunye ta cyane rwose bane ngona mwiza ngo we witonde utazakangura mama w'intare uko nge urebye nabi nana kurya uri kumva neza gikire nyine excuse me we unagira vuba wagira ngo ubuze ko umuntu ari kwihuta cyane ese mama ko mara ntakiro kintu bikubwiye ubikise mwana wa komika bamufunze ntabyo ze Mwana wanjye ko urebukanshisha ifarangu rirutishije kwiga uraruwe n'irarya bagabo ahereza arayahe ite kuntera ganda inimba yuzuye umutima rugozi Tese mukobwa mwiza. Ni byiza. Amakuru y'imenzi se. Amakuru ni meza. Ko ndabona se ugendagenda mu muhanda n'amatelefone n'amakuteri mu mutwe. Ngiye kwishura hirya nuko numvaga nshaka kumva muziki narindushye. Ah, ukagenda mu muhanda wumva imiziki? Yego. Wiga ku kigo cya hafi hano se? Niga ha hirya. Hano hafi? Yego. Eh, ko ntakuzira. Kubera iki? Ni ngombwa ngo umenye abantu bose. Ni ngombwa bamenye. Eh, cyane cyane abakobwa. Eh, umenye n'abakobwa gusa. None. Umva ramubwira umugabo. Yego. Byabyiza ugiye umenyana n'abantu mu ngo na muri mu kigero kimwe nyine babakecuru nkawe. Kuko abana ntago ukwiye kumenyana nabo. Kandi ngiye mva nkubwira ikintu kibi. Sinkunda ibintu bya Yves na Yves byo guca ku ruhande. Urumva ushaka kunyita? Cyane rwose. Nese kangubaze ubwo urarebye umboramo twatwana ubutwe twarana biri gutereta ku buryo njyewe karabo wantiritira hano ku muhanda ibyo nibyo n'iby'abana erega ntabwo urakana urumva gutereta rwose ntabwo utereta ku buryo njyewe wakifatukaniritira hano ku muhanda twagiye no mu rugo kibazo ufite ni ikiga umva reka imodoka mfite inzu nziza wakwinjira mu modoka twaza tukagenda umva mfite igihe gitoya urumva kandi ngiye nta mafaranga reka rero nigendere Utegeza ko nta mafaranga afite se? Nicyo giye nakigurereka. Ubwo urebye akamuzaga gaciritse n'icyo shati burambaye nazo ubwo kubwabyo ubwo urebye wabyimbye urumva wagura igihe. Erega mvuye mu kazi mwana. Sibyo. Ni akara kamutwa ka imbonaga gaciritse urukumva wagura igihe. Ibyo ntacyo bidutwaye urumva. Nge ndi mu kazi kanje. Kandi cyo nshaka ni kuganira nawe. Cyo by'imodoka azaza ibindi. Okay. Nacyo reka tuzi umodoka tubivuganemo. Nkabanga. Mwana mu ntaka gukunda ngo zame bya yijima ni. Ana ukunze rwose. Ntabwo wabibonye. Ugo kanurira imodoka muri rubwambe aya naye bakabije cyara rwose hamwe kuko umuntu azajya bagenza se kuri kumvita ndi kurwana ubyigana ujya he wakwitonda subire nyuma gatoya senyine sorimbonye kinguye ngira ngo nanye ntako igiturage kuya mu cyaro no kukinzanira hanga Ubwo amategeko agenga iyi nzura yazi ku buryo uza uwishaka kubyigana winjira uko wiboneye wowe cyangwa hano ni muri wese winjira uko ubona kandi nawe sintekereza ko hari wese ziba zifite amategeko witonde genda gahora ngo iki nta mategeko zigira abantu no mwamenyere kujya muri wese mukanya mugahaguruka mukanya nta yurajyamo ngo ubone yanditseho ngo birabujijwe kwinya hejuru iryo ntanga ari itegeko ubwo nibyo nubwo
nibyo nyine nose nubwa mbere ayo mategeko yamanya muri wese ntabwo bizongera urihura gwirirana uziko ushaka kugira nka mwana wawe giranya mugogo mukanya ugomba kwitonda nta bintu byo kuzugwirirana hanga uri kubyumva ibyo biguru uriho byiganisha winjira hanga iyo miheto bitazasoka amari ibiceca ari bicimbagura uranyumva neza Yanu byo kugwirirana ntago mbikeneye. Umara bose rimba nge mwana mwiza ubaho ni ngewe. Noye mwana mwiza. None se niba nta mwana mwiza ubaho. Bagomba kuba inji. Akora ari cyangwa. Mane mwana mwiza ngo. Gusa ushinyitse. Erega ndaseka. Wowe urabona sete nawe ugashinyika. Nta soni. Wowe witonda utazakangura mama w'intare. Kuko nge urebye nabi nana kurya. Uri kumva neza? Uri kundaga amatwi? Vumanga hindi. Mugira mateja kuza ugendera ho muri yinzi. Ntagara gupfa kuzugurira niko wiboneye wacyonde. Inje ara. Bo urabona ko twageze mu rugo? Ndabibona ko twageze. None mbakirize iki? Amazi. Amazi. Kukayoga se ntago warebaho? Mamazi izo nzoga zazo zinkwe ndashaka amazi. Eh nta kibazo. Kanya kuzanire. None se kuki wanze inzoga izo nzoga zawe zimwe ntabwo namuntu ndimo kunywa inzoga okay kumenya impamvu nanze inzoga nabonye hano sinzi muciriritse kandi ngiye ntabwo njya mu nzoga ziciriritse ubwo bivuze ngo muri urwo rwari inzoga ziciriritse kandi nabo inzoga ziciriritse no ariko hano zose zirahari ubwoko bwose amarikeri amadivayi hano nta kintu kihabuze Inzoga ngo ntabwo zikunda kuba mu Rwanda kenshi ariko nta kibazo amazi arahagije aramagije nayo nibyo urakoze cyane yego ariko urabona ko twahuye twahuye nabyumvise mwana gukunze cyane rwose nakoze kunkunda mwakoze kutameze neza meze neza nta kibazo ntabwo uri tayari rwose ntabwo wishimye ntabwo oya ndishimye ahubwo nuko mfite time nk'iya nagenda ariko wikwiye ko nagukunze cyane yego wabibonye yego nabibonye wabibonye uteze biraho ntabyo ubona kunkunda nyine biraho nabibonye nsabunda kunda undi kutangaje uje byarwo nangaje ho nge nakuzanye hano kugira ngo tuganire dukuze n'urukundo tugire n'ibindi biganiro tuganira by'abantu bakuze Yego. Yagiye kure yange, urimo no kunyegera. Kare. Nyegere gute? Ugikire nyine. Excuse me. Oui. Manzu meza amafaranga ni kumwa. Nagwa nkuru na amafaranga wa mayi. Ahubwo uramire zangahe. Manzu nyegere ibindi byose. Umva. Meri zimanzu meza hari amafaranga. Nagwa nkwegere njye utaramo amafaranga umwe ntago yemeye kunkuraho, ntago nemeye kwegura utaramo amafaranga. Meri zangahe 150. Ariko amafaranga akunya afite kije amakenda yaguha okay ma mereza ariko ni nyaguha ibindi byose biragenda neza cyambere amafaranga ariko biragenda neza neza cyane uko byifuza neza unanyegere duhuza urugwero mereza nsa nanjye amafaranga ndi nayo si 150 ushaka njyewe to mundaheba murengejeho na bitanu subana se bene ngiye nda abantu bagira amafaranga cyane sinange nakwishimiye rwose naye nakwishimiye urasana bike murakoze cyane urasana akazuba ko kumuseso rwose mbe umukobwa mwiza murakoze turaberanye ariko nego nawe kubibona turaberanye cyane umeze neza se imva meze neza cyane ariko ku buryo utabyumva nibyo sinagukunze rwose
Ndaje nakunze cyane. Ndiyo. Kubera fashe umwana nka zaro nyine nuko nakunze nakwishimiye ibintu nk'ibyo nyine. Ndumva rwose nanyu navuye mu byanjye. Narakoze cyane. Uri umuntu mwiza, ugira umutima mwiza, ibintu nk'ibyo nyine. Nshaka kunyegera. Iguye muri ibi bituza rwose. Kigwara kirashyushye. Akoza mwa. Mhm. Hari ikintu kimwe nagukunde pe. Agaje. Urarya ku kintu kijyanye no kurya. Na vivu. Usubi bibori bingahe ni byinshi koko. Uru wanhe. Ngo bengahe. 10. Ngahe basi umuntu uko gutya bibori 10 bwa keje. Uzi utuvuze ngo ngo tureka hano hari umukobwa wahagaragaye. Umukobwa nta. Ariko durya durya. Ngo utane kimiza ngo gihe neza. Durya umwana nuwari. Umwirire. Urya umenye ubwenge we. Njya ngo amenye ubwenge sutari. Ariko bigora ibyo bikunda cyane pe. Kabisa. Ubwo ari 10. Ariko mwingire amategeko agenga akaya. Eh kandi koko ni kandi nakubwe. Amategeko agenga urugo rwa hano. Uri kubyumva? Mba rero. Ndiyo mbaba mubyabare Las Vegas bisigura Las Vegas. Ndabyumva kabisa. Mushatse kuvuga iki? Ntuvuga ko nta muntu ugomba kumenya ibyabereye muri ino nzu. Aha. Nito wakoze wowe ubwawe. Sinzigere nkimenye. Ndabyumva kabisa. Kijya kikubamo kikugumemo nta kintu na kimwe cyabereye muri runo rugo. Ariko sikuntu ngengera ubwenge. Ngira ubwenge bwinshi cyane. Nzi mikino urimo. Ndabyumva. Agwanze mikino w'ubunimo ngo nizere ko cyo navuze abacyumbi. Nabyumvishije kabisa kabisa. Ucyumira. Ukumva? Ntukugumamo, nta gushoka. Nabyumvishije rwose bibi. Hafa yo. Tanhwerek. Fata amafaranga. Wari kangije ku muhanda. Ukumva? Ndanira bakarita. Nuhaba bigori. Nukenera diri wa kintu. Bira bigori se bakenera. Abuhe so bigori. Ibi bigori byose ubu turabisiga hanga byo nyine. Nkuzi kuri kigori. Ja kunzanira ikarita bigori uraza ubisanga hanga. Gusura abana iki cyaturitse. Ibi bigori byo nyine birasigara byo nyine. Iki cyaturitse. Ntabwo ubona ko ndi kubyotsa neza. Ngende nari ibi. Ihute mwana. Ariko nizere ko mbisanga. Ariko wagiye ugabanya. Ndabisanga ari kibazo. Iki cyana. Mundu rurundu rurya gutya. Tom Ese aka kandi pfuya matwi Tom Oui Ndai dote sinje kutaha Te kutani tabaka Ndio nani Baje hija katoya Nari ngiye gutaha. Kutashye kabisa. Ndi kuva nava ku ishuri rwose ko nari nagira mu rugo. Nibyo. Ngiye gutaha gusa. Bakoze kunyakira merci cyane kabisa. Nishimye. Unagira vuba wagira ngo ubuze ko umuntu ari kwihuta cyane. Igi gutaha n'ujye nkenera. So afashe nimero yanjye ujye utumumagara nze nyihuta nake upfa kunyishyura mbere ariko. Nibyo. Icya mbere no kwishyura mbere. To kwishyura mbere ngiye igihe cyose nzajya mitanze. Nta kibazo na kimwe kirimo. Kwishuri se ntabwo uzasubirayo vuba. Oya, wowe mu rugo mpamagara buri saha buri munsi nta kibazo. Ibyo nende kwiga ku ishuri byarangiye. Ntabwo rero ntabwo nafite yo gusubira ku ishuri. Ubu ngubu ndi free. Igihe cyose nzaba nkubona. Wowe ujye mpamagara upfa kunyishyura mbere. Ubu ngubu uzayamva mu rugo wanyishyuye kuri mobile money. Bitanza mukorera utagenda nta kibazo kiriho. Sawa wakoze cyane. Nani murakoze? Sawa. Yego. Tuzasubira. Urugendo rwiza. Yego murakoze. Musamo. We vi. Bite. Nibyiza nakuri hano. Nisawa. Ako naguru wina ko mwa kyambo. Shandi mushina handi kishaka inshuro.
I'm going to go to the house. No, se mutuye hehe. Shabuti hano ruguru. None se, ubwira kano. Nta kibazo mbwira. None se ugigira ikibazo cy'umuntu akako n'umuntu akubwira ikintu akajya kukibwira abandi. No se urarebye ubona uwo muntu wo kujya kuvuga ahande unteyeho. Umara rwose ngiye nta ibyo binago njya mbigira. Okay, kamubwira kano rero. Ngira vuba gukurikisha amatsiko. Umva ngiye buriya naje hano nacitse iwacu. Reka? Ego basi ko nagiye ku ishuri ndi muri interine ariko njye naje nawe. Yego? Yesu ndumi koko. Ubu ngubu ngewe nibe hano ruguru mbana n'umuntu ufite yanjye ariko nyine nabonye n'ahantu narakunze n'ikintu nyine. Ubwo si ubwo mama wawe? Mama si iki ko nabonye nta kintu babyeyi banjye bitaho. Sorry, ubu nzaza nyine njye kubasura muri vacancy cyangwa nabwo mbabwire ko ari ahantu nagiye. Okay, ntabwo wandangira ahantu muba. Oya ntabwo ari ngombwa kubikubwira. Kubera? Ahubwo nyine mva nkubwire. Nyine ndashaka ko tuba inshuti tukamenyana ibindi ntabwo bikureba byo kumenya aho umva. Yego, ku mana yanjye. Okay, basi nta kibazo ubwo ndaza nzaguhamagara ubone nimero yanjye ubwo tube inshuti nta kibazo. Shase wumve. Ariko ushaho umeze nk'ikirara. Ndabona uri umuhanga. Eh, kubera? Uko uzi yuko ndikira wa mukobwa uri umusazi n'ukuri ko imana mbwa mbere muye n'umusazi ina yanjye ndabimenye ko umuhanga yesu nose unywa inzoga oya uze ndume bye ababyeyi b'iminsi niba kimenya ko uburere ukimbwira kariya kazi ufite biriya bibazo byawe ngiye nagize ubwoba pe ariko mva nkubwire njyewe nungutse igitekerezo ngaho si shakiye mbwire mani ubundi biriya bintu wari kwica peti furere we mva ndakumva pe ndakumva ni ibintu bikaze umuvandimwe ni ikintu gikomeye ariko hari ukundi ukuntu wabigenza utamwishe ngaho si shaka ugatekerezo kamwe wari uzi ukuntu nkakeneye byahatari mva nkubwire wowe mushimutisha bagende bamubabaze nabo azagera abone ko bikomeye uzareba ko atazahunga akagenda mana ugatekereza ni fresh cyakoze nicyo cyiza cyo gukora n'aba professionnel ahubwo se mani muri tayari twashya tugakora nimugoroba se nawe uri tayari se ndi tayari kabisa mva nkubwire noneho wowe shaka abasora batatu bari tayari bazi gukora akazi ubundi nimugoroba tuze kubirangiza ewana kabisa undi icyo wakenera cyose mani wumve ko mpari tu tugenda dukora iyo diri ku basore burabizi njye ntabwo njya amenyana n'insibiga ubu barahita bakugiraho mu kanya gatoya kabisa ntabwo ubwo izindi gahunda nyine ni kuri fone mani ducapurishe vuba vuba mani tujye dukora diri uraza kumbwira sawa kabisa akubaye igihe wagende wari ukiri mva ntabwo uzi ibintu byabayeho ibikize byabayeho nahuye n'ikigabo kingurira imvuguto imvuguto neza ariko kiguhaye ku mafaranga cyane nka bya bigabo biba bigenda bigurirana njya mbona icyo kugurirana nabyo nabonye gusa nyine turabizi ko nta kigabo cyangura amafaranga guha abakobwa kugira ngo urabizi ntabyo gucurana gahunda ni ugusangira ndabyumva ibyo kuzumbwira ngo ibigabo ngo bigurira nawe waya mu gusangira uri kubyumva ariko se bya bigori bigiye ku bajya ugabanya inda none se niba nkubaje ibigori bihe uko ni ukugabanya inda ibintu by'ibigori ari byo ngiro uri kumva narumiwe biba rero ngaho tangira umbwire bya kakazi wowe rega urambaza ibintu byinshi urambaza ibigori ukambaza akazi ibiki ubundi wowe ubereho kurya cyangwa ubereho kurya kugira ngo ubeho ntibigomba kurya kugira ngo nkenya ni nka babandi barye kugira ngo bahaze inda gusa ngiye ngomba kurya kugira ngo mbeho
bintu by'indabo bifashije hasi nukora icyo utazabona n'inzu ni ikintu cyo kukubwira urikumva akazi ubu kagiye gutangira ngiye kukubera manager uri kubyumva nzajya ngushakira ibigabo muryamane sibyo bikurongore urikumva amafaranga tuyagabana ariko nizere ko atabigabanyiza hagati kuya ntabwo tuzajya tunganya ni igihe nzajya ntwara menshi uri kubyumva nzajya ntwara 60% ubu utware 40 40 nyine mbese ubwo ikigoye ni 40 ariko ubwo nta kibazo ubwo nyine ubwo zazuma imyenda nyine ishitirira b'abagabo nyine mbareshye nanjye ikibazo ntabwo ari ikimyenda sibyo wibanza wemera akazi kandi akazi se karakomeye ariko uzi kugenda uzi ko ugiye kukamanika kari akazi reka karakomeye ugiye kukamanika kamera nka cya giti umanika iki akaguru ese wari uzi ko uzakamanika nyine nuweze urumva wabona amafaranga gutenya uzakamanika uzi ko zameze nka cya giti baba bagiye guteramo ishoka mo hagati ntukiteguye kwasa ahubwo se utakamanitse twayakurayo bazagasatura rero igikuru se si uko tubona amafaranga uwereka ahubwo nkubwira uri kumva nzakwigisha n'ukuntu uzajya ubona amafaranga erega buriya no kukamanika byonyine ntiyanaduhaza uri kubyumva ntabwo yaduhaza ugomba no kubasaka uri kumva nzakwigisha ukuntu uzajya usaka ibigoryi uri kumva ubicakaze nubona ikigabo kigiye kunyara uri kumva nyine mwarara ugisake uzwaragiye ugisake ukaba wakuramo na 300 cyangwa 400 ndabyumva kora urabona waba wambwiye akantu none se urumva nyine atari ngiye ngomba gutwara menshi erega mba nakwigishije ndetse nugenda ukamucomora nka 200 uri kumva ari kuguha nka veni urumva amafaranga atazaba abaye menshi wakeno guzazuma ijana nyine ngiye nzajya ntwara menshi uri kumva ngo ngiye nigiye nzamba nagushakiye n'umukiriya nawe nyine utwara asigaye erega ndanagucumbikiye uranyishyura sinzu yanjye burya koko haguruka wari ntujya kwitegura ahubwo tangire zino urukore ababyeyi b'iminsi ntibakimenya kuburara burutubuke wagakwiye gufata umwana wese nk'uwawe wikwirengagiza amategeko ese umunsi watawe muri yombi umuryango wawe uzaba usize rugozi kirandanda mama mana ribuye ahantu naho rero ngiye buriya niyo mfuranga kuza iwacu mbona ko ese waje ifu ntarayambi ese mama ko mbara ntacyo kintu bikubwiye ibiki se mwana wawe ko mika bamufunze ntabyo uzi ntabyo narinzi mika sarafunze cyakoze noneho ndumuwe mbabarira umbwiye ikintu cyaguhinduye bene aka kageni ku buryo umwana wafunga ntubimenye rwose mwana wawe ntabwo ngiye kukubeshya nta kintu cyampinduye pe habe na kimwe ntabwo narinzi ko mika afunzwe kuko mika ageze ubwa bikirara kugeza n'ubwo bagera ubwo bamufunga koko none se niba atararaga ahangaha atabaga ahangaha iminsi yose ishize atarara ahangaha buramba barumbwiza ukuri wumvaga ari hehe wumvaga hari ahantu wamutumye wumvaga hari ahantu aba wumvaga ari hehe kara ntago ari uko nabyirengagije niba atari kubyirengagiza se ni iki wumva nkubwire mika n'ubundi yarananiye kandi mwese nabibabwiye mika yajyaga ku ishuri akabigira arayeyo ntataye nkamutegereza n'ubundi simubone ubwo numvaga ko ari ibisanzwe numva ko rwose ko ntabirenze numvaga ko ari ibisanzwe cyakoze mama ndumiwe uranyumije nihubwira ngo uranyumije sinzi uburyo kinabikubwiramo aho muri umurangi afungwa muri gereza uryamye ntubimenye akaba ari njye ubimenya mama uranyumije ariko si uko ku mwana wanjye arafunzwe mana yanjye koko ibi ni ibiki adafungwa se kutambazaho nabikuye ubundi mbere yo kuvuga ibyo ngibyo arananiranye bigeze naho koko bamufunga ariko si ubundi mwana wabikuye he wabibwiwe nande umva nkubwira abagambo menshi cyangwa kuvuga ndiruhiye urugendo rakoze nirurerure tujye mu nzu njye kubikubwira ngabagenda ujya kubimbwira neza nanjye nzakurikirana wenda nzamenya aho umwana wanjye afunze njye kumusura
Mwana wanjye ko nkurebukanshisha ifaranguriro utishije kwiga uraruwe n'irahary'abagabo ubona amaherezo arayahe ite kuntera gahinda